ibihe byiza nshuti bakunze ikiganiro menyubeho. Uyu munsi mu kiganiro tugiye kurebera hamwe umugore wifuzwa n'umugabo wese wariwe. Umusore wese ugeze igihe cyo kurushinga iyo muganiriye akubwira ko ashaka umugore mwiza. Ese umugore mwiza wameze ate? Nubwo abantu bakunda mu buryo butandukanye ariko hari byiza abantu bose bifuza kandi bahuriyeho aribyo tugiye kurebera hamwe muri iyi ngingo. Ese umugore mwiza abameze gute? Abagore burya bari mu byiciro bitatu. Umugore mwiza barimo umugore wo gusohokana. Uyu ni wa mugore ufite igikundiro, ufite uburanga bwiza ku buryo abantu bose bamubona bakemera, mbese bakamurangarira. Abasore benshi uyu niwe bashudukira, nyamara uburanga gusa ntibuhagije kugira ngo umugore yitwe mwiza. Nubwo umuntu wese agira umwihariko w'ibyo akunda abandi badakunda, ariko burya gutandukanya ibyiza n'ibibi muri rusange abantu babihuriraho. Usanga no muri Bibiliya hari aho bavuga bati Esteri yari umukobwa mwiza ufite uburanga bwiza. Yosefu yari umusore mwiza ufite uburanga bwiza. Byumvikane ko rero muri rusange abantu beza n'ababi mu buranga babaho, nubwo umuntu wese ashobora kugira umwihariko we mu gukunda. Abavuga rero ko nta muntu mububaho, ibyo si ukuri. Umugore mwiza nanone aba arimo umutima w'urugo. Uyu ni wa mugore w'inkora mutima, wubaha umugabo, uzikuzuza neza inshingano z'urugo, wita kubana no kubashyitsi ndetse ugira isuku n'ibindi. Umugore mwiza nanone aba arimo umugore mwiza mu buriri. Uyu ni wa mugore umugabo agera mu rugo akamusanganiza inseko nziza y'ibyishimo, akamuhobera, akamusomagura, mbese akamwakirana ubwuzu bwinshi. Bagera mu buriri akamenya kumutegura, ubundi akamushimisha ku buryo ibibazo byose bishira, mbese akumva ibyari bimuruhije n'ibyari bimugoye byose birashize. Burya abagore bose rero ntago bazi gushimisha abagabo kimwe, ariko umugore mwiza mu buriri nawe arakenewe. Umugore mwiza rero ni uwujuje ibi bintu byose uko ari bitatu. Ni mwiza wo gusohokana, mwiza ari we mutima w'urugo, ndetse uzi no kunezeza umugabo mu buriri. Mu nkuru yacu itaha tuzarebera hamwe noneho umugabo mwiza uwo ari we.